Mbwira umubumbe mutoya mu mibumbe iri muri universe, umubumbe mutoya. Mercury, ni Mercury. Imikaya mu Cyongereza yitwa ngo ki? Kumana mikaya. Mbwira ubwonko mu Cyongereza. Ubwonko. U Rwanda rufite ibirometero bingahe? Kilometero, nako kilometero zingahe? 2. Kilometero zingahe? 2. U Rwanda ni muri dushe? Mbese ko ari izo nzi buretse. Uretse. Kiro ni 100. Wamaze kugisha. Ikibazo cya mbere: mbwira umubumbe munini mu mibumbe yose iri mu isanzure. Umubumbe yose mu isanzure, umubumbe munini. Ni munini. Ni urya, ni uwuhe buriya we? Ni Egypt. Ibaze ngaha nawe, nta kibazo mbaza. Ni ikihe gihugu gituwe n'abantu benshi? Igihugu gituwe n'abantu benshi ku isi. Ku isi, ku isi yose? Ku isi yose. Si Ubuhinde se? Ni Ubuhinde. Wowe ingamba. Ubuhinde. Ibihaha byitwa ngo iki mu Cyongereza? Ibihaha? Ntabyo nzi. Ibihaha byitwa lung. Lung? Yes. Ko numva ruvugitse nka tongue. Ngwino ujya mu Ntabwo nyijyamo, urumva bitavugitse kimwe. Oya, hari tongue hakabona lung. Ntabwo data we. Njyamo neza rwose, tete wanjye, lung. Lung ni Ah, mu Gifaransa. Mu Gifaransa hari lung y'ibihaha. Lung y'ibihaha? Lung y'ibihaha. Ntabyo. Nawe mbaza. Perezida wa Amerika yitwa nde? Perezida wa Amerika, Trump. Ngambaza. Ikindi kibazo. Baba we. Se ko mbona mbuze ibibazo nkubaza? U Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? 30. Mbwiramo dutanu. Akarere ka Gasabo, ka Kicukiro, Kacyiru. Kacyiru, Kacyiru se ni akarere? Itujyamo, uri kujyamo nabi, oya jyamo. Uzi ko bigenda mu mazuru. Mbwira ICT mu magambo arambuye. ICT, information communication technology. Ngambaza. Bwa definition ya geography. Yego, ese ko tugiye kuyiga? Mbwira definition ya geography. Ntayo nzi. Okay, mbwira umubumbe mutoya mu mibumbe iri muri universe, umubumbe mutoya. Mercury, ni Mercury. Mercury, Mercury. Yego. Mercury. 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 Okay. Ako nasi umva ntagikoze. Mercury na Mercury. Ntagikoze. Oya, ngambwa difference iri hagati ya Mercury na Mercury. Ntayo. Noze Mercury ni ariko Mercury ni umubumbe mutoya. Nasi ubwo ndajya mu isi. Ifu ntabwo iri kukujya mu maso. Ni ukuri bikonje. Okay, nanjye mbaza. Imikaya mu Cyongereza yitwa ngo ki? Kumana mikaya, imikaya. Imikaya, icyo kibazo banza barakigishije nasohotse. Ngaho jya mu Ugiye kujya mu ivi. Twagira ngo uri muri pisine. Bayita muscles. Kandi nari mbizi, ahubwo ntabwo nari mbisobanukiwe. Ngaho gira. Njye nanjye kankubaza ikibazo: umureti bawita ngo iki mu Cyongereza? Bawita ngo iki mu Cyongereza umureti? Omelette. Ariko mana yanjye we! Okay, nanjye mbaza. Ndi kuyirya. Irararyoshye. Mbwira ubwonko mu Cyongereza. Ubwonko? Ubwonko mu Cyongereza babwita ngo iki? Ubwo nyine ngiye mu ifu. Reba ukuntu mbaye. Nuko si byo? Mbega agapuderi! Babwita brain. Brain. Nanjye ko nkubaza ikindi kibazo: mbega ifu we! Izuba baryita ngo iki mu Gifaransa? Izuba, soleil. Sibyo? Okay, nanjye mbaza. Ugeze mu Gifaransa se? Ni hose. Izuba ni soleil. Ngaho mbwira ibicu mu Cyongereza. Ibicu ni ibicu nyine. Oya, bivuga. Ibicu se bigira izina mu Cyongereza? Si ibicu nyine? Byitwa ibicu. Ese mu ishuri wa mugani mwiga basohotse byitwa cloud. Ariko uzi ko ari byo. Okay, nanjye ka nkubaze. Mbaza ndi tayari. Se kubaza iki we? Mbwira CRC. Eh? CRC. CRC. RC mu magambo arambuye. Social study. Ako konyine, ako konyine, ako konyine. CRC, social study. Social study. Science. Kuvuze S S S se. Study mbese si umbwira. CRC, CRC. CRC, social study, harabura iki? R. Urimo urafata ni sa. Na R na T. Na R yindi se? Ni sa na ra na sa na n. Social Social study. Kandi ngarira. Ngaho mbwira. Ni social religious. Iyo baba we, kandi uzi. Kandi hari ibyo uri kumbaza mbizi. Social bikacanga. study. Jyamo, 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 jyamo neza. Wow! Hey! Ngaho ivuga, ni njyewe. Wowe ugiye kumbaza. Mbwira uruhu rwawe barwita ngo ki? Skin. Yego, umubiri. Mbese skin nyine, jyamo. Mbese ndajyamo? Urajyamo nyine se. Niwe ubimbajije. Ubwo nanjye ngiye kukubaza: mbwira, u Rwanda rufite ibirometero bingahe? Kilometero nako, kilometero zingahe? 2. Kilometero zingahe? 2. U Rwanda ni muri dushe se? Mbese ko ari izo nzi, buretse. Uretse. Kiro. U Rwanda rufite kilometero 2. Kilometero 2. Ni 100. Umaze kugira. Okay, mbaza. Utambwiye igisubizo. Ndakikubwira nyuma. 26,000. 26,000, oya. Najyamo. Okay. Jyamo, okay. Mwese Nako mbaza, mbaza. sinavuyemo harya ubwo. Akarere ka Kayonza, oya, mbwira capital city y'akarere ka Kayonza, yego. Umurwa mukuru w'akarere ka Kayonza. Ubwo si ikibazo kibaho? Kibaho. Capital city. Capital city y'akarere ka City Kayonza. Byonyine. Ni Rwamagana. Nese Rwamagana ni capital city cya capital city? Ni umujyi mukuru wa Kayonza. Kayonza igira umujyi? Ni Rwamagana. Ese Kayonza igira Jyamo umujyi? hano. Oya, icyo kibazo cyawe ntabwo kibaho. Jyamo, umujyi mukuru w'akarere ka Kayonza ni Rwamagana. Umujyi nese akarere Wanjye. Ubwo ari kumbaza agace nyine Oya. kanini. Oya. Eh. Uko niko nkubajije. Oya, ahubwo wowe ukimbajije nabi, wenda nari no kubikora ariko ukimbajije nabi. Ngaho muri comment bazabitubwire. Muzatubwire muri comment. Umujyi mukuru Umujyi mukuru ni umujyi. W'akarere ni ka city. Kayonza. Umujyi mukuru Capital w'akarere. city ya Muzatubwire. Kayonza ni Rwamagana. None se batubwiye bazabwira nzajya. Nyine mugiye mu ifu. Oya, ubwo se ngiyemo nkasanga ntabwo ari byo? Uzanshyiramo nawe. Nzagushyiramo, oya, nzajyamo nibamara kutwanga. Guys, baranyibye, ndambaza. Oya, ntabwo tukwibye. Umva, akanywa ikindi kibazo noneho. Zunguza ikintu sinanakibagirwa. Capital city y'u Rwanda ni iyi? Are nkubaze icyo uzi. Nese ndakizi kandi ndabikubajije. Mbwira capital city ya Burundi. Ni Bujumbura. Bazi usigaye ugera mu bindi bihugu. Ntagenda, ni Bujumbura, ngajyamo. Njyemo, sinkwaje ikibazo ukagikora, ahubwo wowe mbaza. Njyemo. Mbaze. Mbaza. Ndakubaza iki we? Ngiri inyenyeri mu Gifaransa. Star. Gusa ni Igifaransa. Igifaransa, Igifaransa ngakimbwire cyane. Nawe nose we ntabwo wanjye nawe jyamo. Mani wanabura umwuka wana. Ninde watsinze ubu? Ubwo se hari uwatsinze? Nawe watsinze ibintu byose nakubwiye. Ndetse Nakubajije. Ibyo nakubwiye wabikoze. Wananyibye, wakoze iki? Kandi muzandike mutubwire umuntu. Reka duhagarike w'ibyo. umukino, uri kunyiba. Reka tuwuhagarike. Mwumvishe ko ahagaritse umukino. Neza ko uri kunyiba. Ntabwo ndi kukwiba, ngambwira ikibazo wambajije nkanga kugisubiza. Nibyo, ubundi se wasubije ibihe ko ari byose uri kwibana? Guys, bye, turabakunda, mukore subscribe kuri Kam and Tesi TV Show, sibyo? Turabakunda cyane, bye.